cy'abicanyi binjira mu muhana basahura, babanje gusahura ikintu cyose barasahura baratwara. Mu mwanya mutoya hakurikiyeho inkuru y'umwana isubira inyuma ho gato. Muri uwo mwanya basahuraga hariho abantu bageragezaga kwihunga bahungira mu misozi hafi aho ngaho yari iri aho nyine, bamara nko kurenga rero tugiye kuvuga abatubwiye ni ibiturimo biri mu mitima no mu maraso yacu. Bamaze gusahura hakurikiyeho guhurizwa mu ikanisa cyangwa se mu rusengero hakurikijwe gusoma amazina. Mu by'ukuri ibyo twakorewe ibi turi kuvuga byari byariteguwe baza basoma amazina y'imyirondoro, bagasoma famiye y'umuntu, umuntu akinjirana mu ikanisa n'urubyaro rwe. Mbere ho gatoya aho nari nsize data yari yarajyanywe umushumba aho wa Mose. Tumaze guhurizwa mu ikanisa cyangwa se mu rusengero, habayeho kugira none basoma liste, ko basoma famiye y'umuntu niko yinjirana n'abana biwe cyangwa se urubyaro rwe mu modoka. Ibyo byabaye inshuro zigera muri zitandatu kugira ngo abantu bose babe bamaze kujyanwaho bajyanwe. Abaturanyi hari amagambo akoreshwa cyane yuko tugiye kwicwa, kandi bakatubwira ko bagiye kutoroha mu kiyaga cya Tanganyika, kandi bakatubwira ko batujyanye iwacu mu Rwanda. Ayo magambo yakoreshwa igihe bari bato, ariko kandi narareba. Tumaze gukurwa mu rusengero batujyanye ahantu hitwa Raga, batujyana mu ibohero bari baduteguye maharara, ariko tuharara ducumitwa amagambo mabi cyane. Ariko Imana ibana natwe, Imana irigaragaza. Twaraye aho bukeye bwaho badutondesheje imirongo mu gitondo cya kane, baca imirongo bakavuga nk'umurongo umwe ni uw'abagore, undi murongo ni uw'abagabo. Imirongo yerekezaga kuri Tanganyika, ikiyaga cya Tanganyika, aho bari bateguye icombo cyangwa se ubwato cyangwa ibote itujyana, tutazi aho tujya, tutazi aho twerekezwa. Twaragiye ko iyo mirongo yari itonze, twerekeza ku kiyaga, tuhasanga ubwato babuturizamo twese, ari abana, ari abamama, ari abagabo. Mu by'ukuri muri ubwo bwato twarakandagiranaga kabisa, ubwato buto bufunganye cyane, ndetse baza amato iwacu hari ukuntu bagendaga bayapamba amapamba
bakinjiramo imbere. Mu by'ukuri tumaze kugera muri ubwo bwato bwaratujyanye ari mu gitondo twerekeza iyo tutazi, ariko tukumva baravuga kuko tugiye gupfira. Tugeze mu mazi hagati, urugendo twagombaga gukoresha amasaha make cyane abaze, urugendo twarukoze iminsi ibiri kugira ngo batubabaze bagere ku ntego yabo, batwice kuko babigambiriye. Tugeze mu mazi hagati, twagiye kuhagera rwose umugoroba uri muraba. Twagombaga kuba twakishijwe iyo tujya hakiri na kare cyane. Tugeze hagati rero, imoteri ijyana ubwato hari aho yageze irapfa. Mazi abamo umuhengeri mwinshi, ubwato bukajya iyo bushaka, rimwe na rimwe bugashaka ko kutwubika. Ariko niyumviye muri uwo mwanya, numvise umuntu avuga ikinyarwanda mu bwato twarimo, kandi mu bari badushoreye numvise abwira ababyeyi arababwira ngo nimukore cyangwa nimubwire Imana yanyu ikore iyi moteri kugira ngo tubashe kugenda, nimutabikora mwese mugiye kurohama muri ayo mazi. Ayo niyo magambo bakoreshaga muri ayo mazi, kugira ngo babiherekeze neza, babishimangire. Bafataga n'abana batoya barumuna bacu bakabafata nk'aho mu rutugu babareretesha muri Tanganyika. Ibyo nabibonye n'amaso yanjye. Umwanya mutoya habaho guhamagarana, bari badushoreye n'abo twari dusize Uvira, ubwo ndavuga bicanyi. Numva baravuze ngo b'Abanyarwanda bishe n'imoteri, ngo none tubagire gute? Ibageze ahantu bita Kamanyola, ni ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda. Aho niho umubyeyi wacu bashyiriye. Tureba hakurya y'aho twari turi, twabona abasirikare benshi cyane, tutazi ko ariho mu Rwanda, twibwira kuko hariya ariho tugiye kubabwirira twese. Baradusaka twese uko twasatwe n'ababyeyi n'abana, basakaga ibiti ciwe bamwaraza. Twebwe rero